Yesu ashimwe. Tuzamure ibiganza ku jambo ry'Imana. Haleluya. Mvuga ubutumwa arakoze Imana yo mwijuru muhezo umugisha. Igisha ijambo ryiza. Ijambo twese. Si pastor twese ba Kristo twese iratureba. Je umunsi umwe pastor nyigize kubwiriza mu Yesu mu rugo kwibara baryo wacu itwa Musera. Ndamubwiriza umunsi wa mbere arananira. Umunsi wa mbere wa kabiri arananira. Umunsi wa gatatu agira inzara. Aranyegera arambwira ngo niko nanja ko nanja sawa twende kunyumba haleluya babwire kuntu umuntu ukene kumubwiriza uzumubwiriza hasi tumubwiriza afite inzara ndamujana mu rugo paste mbwira umukozi ucumba ubugari bunini ni sosi nyine nziza uyu mukozi w'Imana yatugendere ayirye yumva amakuru nyine yo gukizwa bwana sifira haleluya Araz, mshitane munzu mbwira umukozi ushira kumeza ashize kumeza turakarabye tumaze gukaraba nawe namuse turi babiri namusera itwa musera namubwira kugira ngo urye ibyo kujya byanje urakira Yesu n'umwami mukiza ko niko kuri bwana sifiwe yamanyu kabuga uvuga mwami Yesu afite nyine umutima mukuboko yakoza mu isosi ndakwakiriye akavuga ndakwakiriye haleluya ko niko kuri umuhamya ni sister wanje gentil niyo muhamya ndamubwira uvuga mwami Yesu akambwira tamira aratamiye atuye bwa kabiri uvuga ndakwakiriye aratamiye twamaze ubugari yakira umwami Yesu nawe hari uburyo ukoresha kugira ngo umuntu akizwe uwo muwesilamu uko n'umukristo waje n'ubu nyine izamujana gusenga nyarabubwije ubwo icyo gihe arahaga yemera Yesu muweze n'amahubusa izamubwira uzuza mu rugo urye azaza mu rugo kurya maraki saa sita n'umushitsi bwana sifiwe uwo n'umukristo afite n'abandi kubwiriza benshi tubana benshi ufite inama nabo kuwa kane nyarabicaze bose ni abayisilamu kuwa kane ufite inama nabo yo kubabwiriza kirigita iminota kingahe iminota kubera iryo jambo ry'Imana iminota kingahe gusa kitu kingana gute